nitwa Ndagijimana Theoneste aba ntuye bacitse ku cumi muri murenge wa Nduba ngo ni perezida wa Ibuka uyu muri uyu murenge mu kagari kamwe kagize uyu murenge kitwa Gasura iki cyobo cyitwa Rwabayanga ibyo ni izina twayasanze bacyita amakuru cyangwa se amateka yacyo ni amateka maremare harimo ibyo nabwiwe harimo n'ibyo nabonye ariko mu by'ukuri hano haruguru ya kino cyobo hari ishuri rihari iryo shuri niho nizeho amashuri abanza byumvikana rero ko aha hantu ndahazi niga mu wa gatatu nibwo namenye iki cyobo ubwo hari muri za 76 nigaga mu wa gatatu nibwo namenye kino cyobo twaza kwatera ikawa nibwo niga mu gatatu nibwo namenye iki cyobo twaza tuza gutera ikawa tukaza tukahagera ubundi twigeze kuhaza baza kutwereka ahantu hacurwaga amabuye y'agaciro ni ahangaha muri kano gace rero mu kuhamenya ku mateka yaho musaza sogokuru tugashobore Dismasi yari atuye muri uyu murenge mu cyari sekiteri Shango ariyo byabaye ubu ngubu aka umurenge nyine wa Nduba yambwiye ko aha hantu hakoreshejwe mu gihe cy'ubwicanyi guhera muri za 59 ambwira ko barumuna be bahunze n'abandi bantu bose batuye inahangaha bahunga ubwicanyi bwakorerwaga inahangaha kuko ahangaha hahoze ari komine Nduba ariyo yabaye umurenge ubu ngubu aho hantu rero hafi y'umurenge nyine wa Nduba niho iyo komine Nduba yari yubatse komine Nduba rero abari abategetsi ba icyo gihe nibo bajyaga bajya gushakisha abatutsi bari batuye za Bumbogo Nkuzuzu Musave Ndera za Rubungo Rutunga Gasabo aho hose bakaza bakarazwa ahangaha ahitwaga muri iyo komine ya Nduba bamara kuharara nijoro bakaza kuza kubica bakaza kuza bandaga muri kino cyobo iki cyobo rero cyakoreshejwe icyo gihe na 94 nabwo cyongera gukoreshwa mu bwicanyi nanone abantu rero banazwe ahangaha twamenye hari umugabo Kabirigi wari utuye hano haruguru uwo mudamu we arahari bamunazemo n'abana be babiri bamaze kubica babiciye hariya barazabanaga muri kino cyubwo bavanye mu rugo iwabo hano haruguru ayo makuru twayahawe na sinamenye Christophe wireze akemera icyaha niba tubwiye ko abantu babishe abo ngabo ni batatu bo kwa Kabirigi hanyuma hari n'abandi bana b'abasore nabo ngo bishe bavanye kuri bariyeri yari hano ku muhanda nabo baza bicira amahangabo ntabwo twashoboye kumenya amazina yabo muri make abantu biciwe ahangaha muri jenoside 1994 twamenye ni abo ngabo batanu haramutse hariciwemo n'abandi ntabwo twaba twaramenye ko abo ngabo amakuru yabo yo turayazi hanyuma hashize imyaka 27 jenoside ikozwe kuki ino mibiri itarakurwa muri iki cyobo urakoze kumbaza icyo kibazo numvaga nanjye byari ngombwa kugira ngo ukimbaze kuko nk'abacitse ku icumu icyo kibazo gikomeza kutugarukaho mu mwaka ushize nko mu kwezi kwa cumi hari hashojwe icyumweru cy'umwe n'ubwiyunge twaje ahangaha na n'umunyamakuru Johnny Bicamumpaka nabwo icyo kibazo barakitubajije ariko mu byo kwikigaragara impamvu zaba zarabiteye twe ubuvugizi twarabukoze inshuro nyinshi n'icyo gihe uwo munyamakuru wa televiziyo y'u Rwanda we amakuru nawe yari atanze nawe twagiye twandika inshuro nyinshi dusaba ko abantu bazakurwamo mu by'ukuri iyo umuntu atarashyinguruwe aba babaye kandi si ukuvuga ngo turakeka ntabwo dukeka twabibwiwe neza n'uwabishe byumvikana rero ko nyine ko barimo ahangaha nkatwe rero nk'ubuyobozi nk'abacitse ku icumu bo muri uyu murenge nta bushobozi dufite ngira ngo abonye ukuntu hareshya burebure bwaho ntabwo twashobora kwikubishamo bano bantu ariko nibura haramutse abonetse ubundi bushobozi ku mbaraga ziturenze
bakurwamo bagashyingurwa bagahabwa icyubahiro babuze kuko bigaragara ko igihe kibaye kinini kandi mu by'ukuri nubwo tuvuga ubumwe n'ubwiyunge ntabwo utarashyingura umuntu wawe ntabwo wagira umutima utuje ubwo umuntu yavuga ko impamvu batavamo ari ubushobozi ubushobozi twe ntabwo dufite kandi ubuvugizi twarabukoze kuki bidakorwa mwe mubona biterwa n'iki ntabwo turamenya impamvu gusa niba iyo twakoze ubuvugizi twe tubonye tutabishoboye tugakora ubuvugizi kandi aho dukoze ubuvugizi niba bagishakisha ubushobozi ntawamenye ariko icyo ni ikibazo kitubangamiye mu buryo bwo kugira ngo abantu babe bakomoka ibikomere byo ku mutima akenshi ubona nayo inanga akunda kugaragara ibibazo by'ihungabana akenshi biterwa no kuba hari imibiri itarashyinguwe aha ngaha rero ho si ukuvuga ngo turakeka iyo biza kuba ari ugukeka cyakaba ari ikindi kibazo ariko cyo tuzi neza iyo bibiri iri ikibazo dufite uyu munsi ngo badashyingurwa mu cyubahiro ngo bakurwa mu kino cyobo ni iki musaba inzego z'ubuyobozi inzego z'ubuyobozi turazisaba ko abafite inshingano muri kuba badufasha gukuramo iyi mibiri bayidufasha kuyikuramo hanyuma bagashyingurwa mu cyubahiro nabo ababuze ababona bakaruhuka mu mutima iyo ibyo 1999 nabyo ni amateka twagiye tubwirwa ntabwo ariyo twiboneye ahantu hakoreshejwe kuva muri za 1999 kugeza muri za 1963 bicaga abantu nakubwiraga bavuga za rutunga za gikomero za musave za nkuzuzu hanyuma hagati ya mirongo amakuru nahawe n'uwo musaza nuko bari yatubwiye ko abantu bicirwaga ahangaha byari mu ntangiriro z'ubwicanyi bwakorwaga muri kino gihugu amakuru nabwiwe nawe ni uko Kayibanda ngo yaba arigeze kuza inahangaha aza kubwira uwari umutegetsi w'inahangaha ati murekere aho ngaha kuko byagaragara ko byari bikabije kuko muri kano gace nta bantu batutsi bari bahasigaye bari barishwe muri icyo gihe hanyuma hagati ya 1963 rero kugeza 1994 ibi byobo byari ibyobo bihari urabizi ko nk'uko nababwiraga ahangaha hacukurwa amabuye y'agaciro na somirwa uretse ko bigaragara ko icyobo cyo cyacukuye muri ubwo buryo kugira ngo babone abantu bajugunye abo bantu rero 1994 mbere yaho iyo mibi aho ngaho banagaga iyo mibiri nk'uko uzi ko n'abari bazima nta gaciro bagiraga muri icyo gihe bajyaga baza kunagamo imbwa z'abaga ziryana bakanagamo aho ngaho abantu bakaza bagateramo amabuye ntabwo bigeze bihabwa agaciro nk'uko n'abari bazima nta gaciro bagiraga mu kuburana mu nkiko gacaca uwitwa Christophe na bagenzi be nibo bireze bemera icyaha bavuga ukuntu bishe abo bantu bishe Kabirigi n'abana be n'abo bana bandi bireze rero bemera icyaha icyo gihe nibwo byamenyekanye ni muri hagati ya 2007 na 2009 ntago umuntu ashobora kuba yatuza umutima ntago umuntu yabura ihungabana ntago umuntu byamworohera mu bumwe n'ubwiyunge atari yabona imibiri y'abantu be ishyinguwe biryo rero ni izo ngaruka abashyize ku icumu bagira amakuru nzi kuri kiriya cyobo hari abahungu bageze kuri bane ariko bamwe simbibuka hari uwitwa Makuza niwe nibuka neza nibo baje kumanura abantu aha ngaha ndetse imvura yaragwaga umwana na se Isa akaba ari Kabirigi uwo mwana ntabwo izina rye ndize uwo muhungu baza kubamanura rero baragenda barabica babashyira muri kiriya cyobo ariko kiriya cyobo cyaherewe kuvaho kera kiriya cyobo ni ibyo abazungu ba kera bakoraga bashaka impumekero z'imingote ariko ku guhera 1999 bahajugunyaga abantu oya reka byabaye ubu hanyuma se kuki batajya babakuramo imibiri hariya mwe mukeka ko biterwa n'iki hariya twigeze kwajya tujya gukora umuganda nyine kugira ngo nyine abo bantu bashake ukuntu bavanamo basanga ni ahantu mu kuzimu hanyuma nibwo bahagaze
kanyamburiyana ntuye mu gatobotobo niko niwo mudugudu hanyuma nayahe mateka uzi kuri kiriya cyobo ese bakita ikihe cyobo bakita rwabayanga hariho hamariwemo abatutsi 59 63 62 kugeza ejobundi 94 mata nibwo hagiyemo muramu wanjye bivaga serivisi tiri kabirigi tujyanamo n'umwana w'Isengiyumva wigaga nimwo batubwira yuko ariho babishe barabajugunya ntacyo tutakoze bitewe n'uko uyu muryango barawumaze kuvuga n'abahungu bahasigaye ngo tuvuganire tugahora tumeze nk'inshike kandi twarabyaye ariko n'abategetsi nabo baragerageje baravuga bati hahari ni kure reka tuhubakire tukajya tuhibukira ariko ntikwira ngo babakuremo nibyo twategereje bakatubwira bati tuzabavuganira bizaba kugeza ubu ntacyo turabona biradukomeretsa cyane kuko iyo twibuka yuko abandi bose barimo bashinguye ababo kandi ntabwo tutanagiye gushingura ari uruhanga twagiyeyo n'ikabuye n'inkuzuzuye ariko tukavuga ngo bamwe hari abo dushingwa ariko abandi ntitubabone reka tubabaza n'iki noneho musaba inzego zibishinzwe turasaba yuko baduha ubutabazi kugira ngo bari abantu bavemo bashyingurwe mu cyubahiro nk'uko abandi bashyinguwe kugira ngo imitima yacu tuze nimwe twakumva tunezerewe kuko iki cyobo harimo imibiri y'abazize Jenoside yakorewe abatutsi 94 ni icyobo kirekire gifite amateka yo guhera muri 59 icyatumye rero abantu bataravamo si ikindi ni turacyashaka uburyo bwo kubakuramo kuko ni icyobo kirekire cyakorerwagamo na sosiyete y'abantu bacukuraga amabuye y'agaciro kugeza ubu ariko turiho turashaka amikoro yo kuba abantu bakuramo abantu imibiri irimo kugira ngo izashyingurwe neza mu cyubahiro kimwe n'ahandi turiho turashaka amikoro imbaraga zo kwiyegeranya ngira nk'uko mwahabonye ni umwobo tutazi iherezo imetero zawo ni umwobo muremure cyane birasaba imbaraga birasaba amamashini rero birasaba kwishyira hamwe no kubona inkunga no gufatanya n'akarere kugira ngo abo bantu bakurwemo mu by'ukuri bashyingurwe mu cyubahiro igihe ko turacyafite iminsi 100 yo kwibuka n'ubundi buvugizi bwakomeje bukorwa na komite yibuka dufatanije ari ku rwego rw'umurenge ari ku karere ndetse n'ubuyobozi burakizi n'ubufatanye turiho turagikora naho twese rero turacyafite iminsi 100 yo kwibuka n'ubundi turafite gahunda yo kubakuramo n'ubundi nitumara kubona uburyo bwo gucukura kiriya cyobo bitewe n'indeshyo yacyo n'uburebure bwacyo